Ah, bite se, sister? Bite kuri so, bisige mukasa bigusigiye mu isafuriya umaze kurya ibidahari, wa musega. Sasa si useme. Ndakwica kuko ntabwo nakubabarira n'ibintu mbujije. Ntabwo wemera, ntabwo nemera. Urimo satani sha. I don't want peace. I want problems always. Sorry gatoya, ndaje kamanze mvugisha kano kagabo kareshya nk'impyiko y'ihene ikivuka, ahita nkuvugisha. Sawa, komera, komera karya. Komera ku mutsi w'ubugabo n'agatafari kawe wambesira. Ariko ibyo ntabwo byari ngombwa. Bibaye ngombwa aka kanya kubera ko uje unyitukisha. Ubwo se ukomeretse he? Ahubwo se wowe urarinda uvuga ngo ndi kagufi? Njyewe urabona ndeshya nk'impyiko y'ihene? Ahubwo iragusumba. Nawe rero umutsi w'agatafari kawe ugacika, ubu utuzirantoki twawe tukajya tuguma mu nda. Urimo satani. Karya, ako kantu ntabwo ariko. Karya mivero 600 zuzuye amahezi, wamuhirimbiriwe. Have nose. Ariko karya, reka nkubwire, ubugambo bwawe nibwo butuma udakura. Urukomeza kunyita karyasi. Sindi karyasi ku mpamvu zinitwa karyarugo. Nitwa karyarugo, ariko uwo musirimu nta nubwo ari ngombwa kwirirwa ubitayaza ahantu hose. Se byari ngombwa? Ntabwo byari ngombwa kubera ko nuko ubikora biri ngombwa kubivuga. Kandi wakagabo. Reka nkubwire, wa mpyiko y'ihene, witonde ntaza kugukubita wa muceri wa bosi ukagushiramo. Urimo satani sha. Mbwira ibyo umbwira, wa kigoryi. Ese nk'unkubise umwari iki, wa kicucu? Hanyuma njyewe urunutse umora iki, wa kigoryi? Bagutuse se ubundi unutse he? Gatukura agatefunika agapipi kawe, wamuhirimbiriwe. Reka mbwire satani. Ah, bite se, sister? Bite kuri so, bisige mukasa bigusigiye mu isafuriya umaze kurya ibidahari, wa musega. Sasa si useme. Ubundi nkamwe muri make n'igice kibahagaritse ahangaha? Ariko sister, ako kantu ushyizemo ntabwo kari ngombwa. Gira uti ntago kari ngombwa, urumva ututsanutse. Ugasa n'urututsi ahubwo, ubwo ni gatoya karoroye. Ubwo se koko sister, igikomeye ni ikihe? Gakomereke hanutse ku ipironi ripima metero 600 zitewe na sara ryasazi wasiriwe. Garuka hano sha, baguhenyo. Ariko se ubundi nkubaza, ibitekerezo byawe ni iby'ingurube, ni iby'imbeba, muri make ni ibyo? Nanjye nibyo maze nkabwira, ibitekerezo byabo ni iby'imbeba. Ni wowe bari kubwira nziba. Ibindi bayinwe, wa muserebendewe. Ariko se ubundi muri make mwese muri gupfa iki? Uri gupfa iki nawe? Oya, ni mwebwe ndimo kubaza ko witanguranwa. Sister, ikintu rero kitumye tuguhagarika nta kindi, mfitemo 20, twagenda se? Ni 20,000? Have sha, ngo 20, 20,000, 20 se urabona ari nde wayaguha? Wowe ufite agatwe kabi gaforomye nka forome y'ikibuto cy'umwembe, urabona ari nde waguha 20,000? Gira uti kameze nka mw'igorori bakinisha. Ariko se ko numva mwakomeje gutongera, ubwo ni njyewe muri gupfa? Ariko sister, nawe ntukajyeho ngo ukajye ibintu ubu uraba. Budakora kuri siko, sister. Ava wikora kora kuri social ku muhanda, bari kumurya k'inyuma ku isoko kumugaragara. Umva, mureke mbabwira, mwatugabo mwe mwagira ngo muturuka mu isayo. Umva, wowe ugenda nk'ikinya mu njongore, wowe ureshya nk'igitoki cyakuze wagira ngo ntabwo cyari kizi iyo kigali. Ndabiyamye, ndagiye, n'ikindi gihe ntimuzongere kumenya. Ariko sha, urafata sha satani. Reka mbwire. Mama, mama, mama. Yeah, God have mercy on us. Let it one. Turashize. Ntabwo nemera, ntabwo nemera, ntabwo nemera. Ngiye turarwana mpaka ashinye ikibi. Niba kiri cyumweru, ntabwo wemera, ntabwo nemera. Hanyuma se urabona? Ndakwica kuko ntabwo nakubabarira n'ibintu mbujije. Ntabwo wemera, ntabwo nemera. Urimo satani sha. Ntabwo ari gusa, ahubwo warayimize, natwe turayimeze. Reka mbwire rero.